Wamubonye? Ah, waramucitse ba. Ariko azi umupira. Mugabo. Tangiye kuguna. Ni ukuguna. Ni raundi ya mbere. Ni raundi ya mbere. Bagiye gufata akayaga, ubundi yongere. After him. Yongere agire kabisa. Ah, ikiboro kimeze neza. Oh, Eh, yatari. Ariko uyu muhungu ni uwahe? Uyu muhungu wundi atuye Uyu nguyu numva ngaba muri za Biryogo. Umuryogo. Ni umuryogo. Biragaragara kabisa. Eh. Ariko araguna. Uramubona nawe. Kabisa. Ni prestation, prestation. Azi ko nta muntu umubona kandi. Cyane rwose. Agaze ko isi yose biri kumureba. Ego sha. Agona kabisa. Buriya ngo nibyo bita kuguna. Babyita kuguna. Kuguna pe. Nicaye neza, banza yavunikaga. Kabisa. Atake yatatse Tukiri icya abana kabiri. ni kuriya twajyaga tuguna. Kabisa. Tukiri abana twajyaga duzinga amaguru kuriya, twicaye impande y'ibiryo, umuntu akabikubita fo. Hafi y'amashyiga. Cyane. Rwose. Ugakubita ikijumba cyawe. Ugafata ikibuga cyawe. Harufu time irashoje, agiye gushyira igice cya kabiri kugira ngo umukino ukomeze umere Hakigiye neza. gutangira ite rero? Match uko biri kose aje neza apo. Aha ntabwo Sha, iyi match nta nubwo ari Umusifuzi agiye iyikine. gusimbuza. Ntabwo ari bukine kabisa. Umusifuzi agiye gusimbuza. Nta mikino irimo hano. Ewa, Reka turebe icyo umusifuzi agiye gukora. Akuyemo ingofero, arongera yayambaye. Bigaragara ko uyu muntu yamaze gutsindwa. Gutsindwa. Ariko mwembe we watsinze. Mwembe Mwembe watsinze. watsinze. Bigaragara ko umukino ukaba ugiye urarangiye, ndakubwiye, umukino ukaba urarangiye.